Nyagasani Yesu nabane na hamwe. Amagambo yo mu Ivanjiri ntagatifu uko yanditswe na Luka. Muri icyo gihe marayika Gaburiyeli atumwa n'Imana mu mujyi wo mu Galileya witwa Nazareti ku mukobwa w'isugi wari warasabwe n'umusore witwa Yosefu wo mu muryango wa Dawudi. Uwo mukobwa yitwaga Mariya. Marayika aziwabo aramubwira ati, ndakuramutsa mutoni w'Imana, nyagasani ari kumwe nawe. Yumvise ayo magambo arikanga yibaza icyo ndamutse ivuga. Marayika aramubwira ati, wigira ubwoba Mariya, kuko wagize ubutoni ku Mana. Dore ugiye gusama inda ukazabyara umuhungu, maze ukazamwita izina rya Yesu. Azaba umuntu ukomeye kandi bazamwita mwene nyirijuru. Nyagasani mwa Imana azamwegurira ingoma ya se Dawudi. Azategeka umuryango wa Yakobo ubuziraherezo, ingoma ye ntizashira. Nuko Mariya abwira marayika ati, ibyo bizashoboka bite kandi nta mugabo mfite? Marayika aramubwira ati, Roho Mutagatifu azakumanukiraho, maze ububasha bwa nyirijuru bukubundikire mu gicucu cye. Ndetse ugiye kuvuka azaba intungane kandi azitwa umwana w'Imana. Dore Elizabeti mwene wanyu nawe yasamiye mu zabukuru. Uku kwezi ni ukwa gatandatu kandi ubundi yitwaga ingumba, koko nta kinanira Imana. Mariya aravuga ati, ndi umuja wa nyagasani, byose bimbeho nk'uko ubivuze. Nuko marayika amusigaho aragenda. Iyo ni Ivanjiri ntagatifu. Bavandimwe, turi mu marembo yo kwizihiza umunsi mukuru wa Noheli. Iyobera ryacecetswe kuva kera kose, rikaba ryarahishuriwe abanyamahanga, rikuzurizwa muri Yesu Kristu. Ni ijambo w'Imana wigize umuntu akabyarwa na Bikira Mariya. Iryo yobera rero ni umugambi w'Imana wa kera na kare wo kudukoranyiriza twese kuri Kristu, nk'uko Pawulo intumwa bitubwira. Umugambi twese twinjiramo tubikesha ukwemera n'ukumvira umwana w'Imana Yesu Kristu. Liturijia y'ijambo ry'Imana tumaze kuzirikana yaduhaye ingero z'abantu babiri twareberaho, tukazirikana uburyo natwe twakwinjira mu mugambi w'Imana. Abo bantu nifuza kugarukaho ni Dawudi na Bikira Mariya. Ndahera kuri Dawudi rero. Mu isezerano rya kera Imana yagiranye n'abantu isezerano ryo kuzabana nabo. Umuryango w'Imana wakoze experience, Imana igenda rwagati muri bo mu butayu, ikabigaragariza nk'agacu kererana
kumanywa ihangu bagenda nijoro ikabigaragariza nk'inkingi y'umuriro aho bakambitse imana igakambika rwagati muri bo aho bagereye mu gihugu cy'isezerano nabwo ntabwo bahise batekana bagiye bahura n'ingorane ibihugu bishaka kubatera imana ibagobotorera ibagoburira abacamanza bakarengera umuryango w'imana igihe kigeze baza gutekana Dawudi rero aho yari amaze gutekana ari mu nzu nziza nibwo yigiriye inama ati noneho ngiye kubakira uhoraho inzu ariko mu gihe agifite uwo mugambi imana iramuhakanira imubwira ko atari kwibishaka kuki imana idashaka ko Dawuda yubakira inzu nuko si imana idashaka ingoro nziza iyo gusengerwamo oya siyo mpamvu ahubwo imana kuko ireba mu mutima wa buri wese ikamenya n'ibyihishe mu mutima wacu izi neza ko Dawudi umugambi afite wa munyuzi ruhande rwo gushaka kw'Imana izi ku mugambi wa Dawudi atari wo mugambi w'Imana niyo mpamvu rero Imana imubuza hanyuma ibintu bitatu rero umuntu abo yavuga kw'Imana yaburije Dawudi kumwubakira inzu icya mbere nuko Imana itigeze imusaba kugira ngo imwubakire inzu ntabwo kugira ngo ayubakire inzu nako ntabwo Imana yari yasabye Dawudi ngo abe yayubakira inzu abe yayubakira ingoro icya kabiri nuko aho gutega amatwi umugambi w'Imana Dawudi asimbukira kugushaka kwe ashaka gukora ugushaka kwe aho gukora ugushaka kw'Imana muri uko gushaka gukora ugushaka kwe rero yigaragaza nk'umutera nkunga w'Imana nkaho yayibwiye ati nanjye dore ibyo ngiye kugukorera nk'umutera nkunga Imana rero imwibutsa ko ariyo yamukuye mu rwuri ikamutora ikagendana nawe ikamukiza abanzi be bose ikamugeza ku bwami ntabwo rero Dawudi yaba umutera nkunga w'Imana ahubwo Imana niyimuhatse ntabwo Dawudi yashaka kubaho nkaha hatse Imana Imana niyimuhatse Imana irabimwibutsa rero niyimubeshejeho niyitumye ariho Imana ni nkaho yamwibukije ko umugisha yamuhaye wo kuba umwami yawumuhereye umugambi wayo wo gukiza abantu bose ikindi twabona gituma Imana idashaka ko Dawudi yubakira inzu nuko Dawudi ashaka gufungira n'Imana mu myumvire ye ni nkaho yayibwiye ati rero ubwo abanzi banje batakiriho nkaba nicaye ntekanye nkanywa nkarya nkaryama nawe ngwino wicare mu ngoro yawe nuko twidamararire Imana rero ntabwo ishaka ko Dawudi yifungirana muri iyo myumvire ye ntabwo ishaka ko Dawudi ayicaza ifite umugambi utambutse kure icyo Dawudi yibwira n'icyo atekereza n'ibyo afite mu migambi ye nibwo rero Imana imugiriye isezerano imubwira ko iyo ubwayo izamwubakira inzu ikazatora
rubazamukomokaho umwami uzayibera nk'umwana hanyuma nayo ikamubera umubyeyi. Kuva icyo gihe rero umuryango wa Isiraheli wabayeho utegereje uwo mwami uzaba ari umwana w'Imana, akazaba umwami ukomeye uzima ingoma izahoraho iteka ryose. Uwo mwami rero yabonetse muri Yesu Kristo, umwana w'Imana wigize umuntu akabyarwa na Bikira Mariya. Bavandimwe, nka Dawudi rero natwe ubwacu hari ubwo tugira imigambi ifungiranye mu mfutanwa za kamere yacu, hari ubwo tugira intumbero igarukiraho ubwenge bwacu bugarukira gusa, hari ubwo twebwe ubwacu tugira umugambi ugarukira ku bwenge bwacu, ku gushaka kwacu, ku muco wacu, ku byo tuzi n'ibyo tumenyereye. Icyo twakwigira kuri Dawudi rero mu kwitegura kwizihiza Noheli, nuko twakwiga gutega Imana amatwi kugira ngo iduhe ingabire yo kugira umugambi wagutse kurusha imyumvire yacu, kurusha imitekerereze yacu, kurusha umuco wacu, kurusha amashuri yacu, kurusha ibyo twakwibwira byose. Bidusaba rero bavandimwe kwemera ko Imana yivanga mu byacu, ikinjira mu buzima bwacu, ikawuha icyerekezo gishya gitandukanye n'icyo twe twibwira. Dufite kandi uwo tureberaho ni Bikira Mariya, niwe wa kabiri nababwiye nza kugarukaho. Muri icyo gihe marayika Gaburiyeli atumwa n'Imana mu mujyi wo mu Galileya witwa Nazareti, ku mukobwa w'isugi wasabwe n'umusore witwa Yosefu wo mu muryango wa Dawudi. Uwo mukobwa yitwaga Mariya. Aya magambo nashatse kuyagarukaho cyane kuko nkuko muri kubyumva ntabwo ari mu kivunge. Imana yatumye Gaburiyeli ku muntu uzwi, izina rye rirazwi, yitwa Bikira Mariya, yitwa Mariya. Amateka ye arazwi, yasabwe n'umugabo witwa Yosefu. Ahatuye harazwi, atuye mu kadugudu gato cyane k'icyo gihe kitwa Nazareti. Nubwo hano batubwira ngo ni umujyi, ntabwo wari umujyi, kuko ubushakashatsi bwagaragaje ko na kadugudu gato kari gatuwe n'abantu bari hagati y'ijana na mirongo itanu na magana abiri. Muri ako kadugudu gato cyane kihishe rwose, nta muntu n'umwe ukazi aho Bikira Mariya yarazi yaratuye, nawe nta muntu n'umwe wari umuzi, niho Imana yamusanze imuhindurira amateka, imuhindurira umugambi, nawe yemera kwinjira mu mugambi w'Imana. Bavandimwe, muri iki gihe turi kwitegura kwinjira muri Noheli, turayinjiramo mu kanya. Dusaba ingabire yo kugira ngo natwe twemerere Imana nka Bikira Mariya. Imana iratuzi. Imana nta bwiza bibihangange gusa. Yagombye kuba yaragiye mu mijyi yari ikomeye icyo gihe, nk'umujyi wa Ateni w'abahanga, nk'umujyi wa Yeruzalemu w'iyobokamana, nk'umujyi wa Babiloni w'ibihangange. Ariko Imana yagiye muri ako gace, muri uwo mudugudu utazwi, isanga umukobwa witwa Mariya. Iyo umuntu azirikanye neza mu zindi ndimi, mu Kinyarwanda bavuze ngo marayika ajya iwabo, mu zindi ndimi ho baravuga ngo marayika asanga Mariya. Noneho ntabwo ari ingoro y'Imana yindi. Bikira Mariya ni uhamagariwe kuba ingoro y'Imana, ni uhamagariwe kuba inzu y'Uhoraho. Nuko rero kubera ko yakiye Imana, amateka yarahinduka. Marayika iyamuhamagara
ntabwo amuhamagara mwita Mariya, amwita umutoni w'Imana. Ni ukuvuga ko asa naho yamuhinduriye izina, amateka ye yahindutse rwose. Indoro ye kuri Mariya yahindutse, ndetse n'icyo ari cyo cyose cyahindutse, kuko Nyagasani ari kumwe nawe, akaba amutwikiriye rwose, kandi ububasha bwa nyirijuru akaba ari bwo buzamubundikira, hanyuma uzavuka akazaba mwene nyirijuru. Bavandimwe, muryango w'Imana, uyu munsi wa none Nyagasani aratwibutsa ko atuzi twese muri detaye zose z'ubuzima bwacu. Ni mu buzima bwawe, ni mu buzima bwanjye ashaka kwinjira, kugira ngo ubuzima bwanjye bube ingoro ye. Ni mu buzima bwanjye ashaka kwinjira, kugira ngo ampindurire amateka. Ni mu buzima bwanjye, ni mu buzima bwawe ashaka kwinjira, kugira ngo yagure indoro yawe, yagure intumbero yawe, yagure umugambi wawe, awushyire ku kigero cy'umugambi w'Imana. Icyazana ngo uyu munsi tumwemerere.